What is your problem? Visitors come here to visit us and eat, and like, you don't clean this place. What if my mother comes in and sees this place? What is she going to say? Why don't you come to school these days? You know, like, maybe a book for my trips. Like, yeah, you know. But you know, you've been missing out on a lot of studies. Muri make buno nyina ryamana n'indaye ndaye ijya kuryamana na be ubwo bibi ni abagore ni babi abagore ni babi nashaka umwana ariko ntabwo ngiye nzaba kubyara tutari kumwe muga muta muga muta ujye uwa gusa se si ikintu kimbabaza ni uko iriya nyana yibwa ibi byose biri kuba biba bitangije kugeza aka kanya ninde